Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online, nizere ko mumeze neza cyane, mukomeje kugira ibihe byiza cyane kandi birangwamo n'umutuzo. Uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda, mwategure kandi mugiye kugezwaho nanjye Nsengimana Theoneste. Mwise neza Josiane wamenyekanye cyane mu itangazamakuru ubwo yitabiraga irushanwa rya Miss Rwanda 2019, yambitswe impeta y'urukundo n'umusore wamusabye ko barushinga. Amafoto yagiye hanze ahagaragara uyu mukobwa afite indabyo ndetse anambaye impeta. Hari amakuru avuga ko kumwambika impeta byahujwe n'ibirori byo kwizihiza isabukuru y'amavuko yabaye kuri uyu wa 15 Kanama 2020. Twifuje kumenya byinshi ku makuru yavugwaga ko uyu mukobwa yambitswe impeta. Icyakora ku murongo wa telefone akimara kumenya ko hamagawe n'umunyamakuru yahise avuga ko ahuze, yagize ati "Munyihanganire ndahuze." Nta makuru menshi aramenyekana ku musore wambitse impeta Mwisa Neza Josiane. Uyu mukobwa wamenyekanye cyane ubwo yahataniraga itike yo guhagararira intara y'Iburengerazuba mu irushanwa rya Miss Rwanda 2019. Abanyamakuru babonye umukobwa utandukanye n'abanyamujyi bari bitabiriye iri jonjora, si ukuganira nawe bivayo. Nguko uko yaje kuba icyamamara. Abanyarwanda bishimira icyizere uyu mukobwa uvuka mu karere ka Karongi yari yegereye. Iki gikundiro yarakigumanye kugeza mu irushanwa maze suku muhundagazaho amajwi bivayo, bituma yegukana ikamba rya Nyampinga ukunzwe cyane mu mwaka wa 2019. Mu bakobwa 37 bagombaga kuvamo 20 berekeza muri boot camp. Josiane yatambutse yemye hashingiwe ku majwi yagize mu bamutoye muri SMS. Ku munsi wa nyuma y'irushanwa yahawe ikamba ry'umukobwa wakunzwe Miss Popularity mu irushanwa rya Miss Rwanda 2019. Kuri uyu wa gatanu tariki ya 14 Kanama 2020, umugabo witwa Zakiyeri yafatishijwe n'umupolisi yaragiye guha ruswa y'amafaranga 500,000 y'u Rwanda nyuma yo kumusangana amabuye y'agaciro yacukuye mu buryo butemewe n'amategeko ikamonye. Uyu mupolisi afite ipeti ryo hejuru rya superintendent. Umunyamakuru w'Umuseke ukorera Muhanga avuga ko uriya mugabo ukurikiranyweho gutanga ruswa yari yabanje kuvugana n'uriya mupolisi bemeranywa ko ari bumuha akantu ariko akakamuhera i Muhanga. Ezekiyeli yaraje aza atazi ko ari umutego yatezwe. Ageze yatanga iyo ruswa ye kashi ahita atabwa muri yombi. Umuvugizi w'umusigire w'urwego rw'ubugenzacyaha Libu Dr Murangira Thierry avuga ko ayo makuru yari ataramugeraho ariko ko agiye kuyatubariza akaza kugira icyo bitubwiraho. Nubwo hari abapolisi bamwe bagaragarwaho kwakira ruswa mu ntego eshatu za polisi, nta na rimwe icyuho icyifuzo cyo kwakira cyangwa gutanga ruswa. Intego zayo ni serivisi kurinda n'ubunyangamugayo. Umuhanzi Bruce Melody yahuye n'ubuyobozi bw'ikigo Rwanda Interlink Company Limited Litico gitwara abagenzi baganira ku ndirimbo Samoya y'uyu muhanzi itaravuzweho rumwe inakomoza kuri icyo kigo. Ubuyobozi bwa Litico buheruka gutangaza ko bwifuza guhura na Bruce Melody bukaganira ku ndirimbo Samoya abaririmbira umukobwa ko ari buza kumushimisha kandi umwanya munini. Agira ati "Sinkubipa ndagukerereza meze nka Litico izamuka shyorongi." Bwavugaga ko buteganya kuganira na Bruce Melody kugira ngo busobanukirwe icyo yashatse kuvuga ubwo yakoreshaga izina rya Litico. Ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 15 Kanama 2020, uyu muhanzi yahuye n'ubuyobozi bwa Litico abasobanurira ibyo yaririmbye ndetse birangira impande zombi zumvikanye. Muri ibi biganiro ubuyobozi bwa Litico bwari buhagarariwe na Shirahi na Yebale ushinzwe yamamaza bikorwa na John Gahigana umunyamategeko w'iki kigo. Mu kiganiro Bruce Melody yagiranye n'Igihe yagize ati "Nibyo koko twaganiriye, hari habayeho ikibazo cyo kudasobanukirwa ko nta kibi naririmbye ku kigo cyabo. Nta kibazo kinini bari babigizeho nuko batari babashije gusobanukirwa. Ndabasobanuriye ko nashyizemo ikigo cyabo mu rwego rwo kucyamamaza. Byarashobokaga ko navuga ibindi bigo bitari n'ibyo mu Rwanda. Nahisemo iby'iwacu kuko nkeneye ko Abanyarwanda barushaho gukunda iby'iwabo kandi bakanabimenya. Nibaza ko Litico nayamamaje hariya." Bruce Melody avuga ko akurikije uko ibiganiro byagenze afite icyizere ko n'imikorere ye n'iki kigo ari ibintu bishoboka cyane. Yagize ati "Twaganiriye nyuma yo kubasobanurira igitekerezo nari mfite bishimye. Ni abacuruzi, nanjye nkaba umuhanzi ushobora kubafasha kwamamaza ibyo bacuruza. Birashoboka cyane rwose ko mu gihe kiri imbere wakumva twatangiye imikoranire. Samoya ni indirimbo iharawe cyane muri iki gihe, nubwo abenshi bayishyize mu gatebo k'izindi nyinshi zisigaye zimakajwe zivuga ku ngingo yo gutera akabariro."
ndabashimiye cyane mwe mwese mwakurikiye amakuru yacu kandi tubabwira ngo nta bundi buryo bwo kugira ngo mujye mubasha kuyabona mu buryo bwihuse usibye gukora subscribe reka mbifurize kugira ibihe byiza cyane birimo amahoro n'umutuzo byose bituruka ku Mana mukomeze mugira ibihe byiza cyane turabakunda.